Y'umwe umunsi turi ku wa gatatu tariki cumi na zirindwi ukwezi kwa mbere umwaka ni 2024 tukaba twinjiye mu kiciro cy'umwe tujya tumanuka twerekeza karere k'imirwa mu burasirazuba bwa Congo twongera tunazamuka tugera DAVOS aho umuntu bita Paul Kagame yaje kutoroherwa n'umuntu bita BLINKEN akaba ari State Department wa Amerika aho rwose yongeye kumwihanangiza amubwira ati Paul Kagame ibyo wabwiwe i Rwanda na Nairobi niho Amerika ihagaze mu buryo bwa diplomasi bakaba mu bintu bikomeye cyane kuko tubizi neza ko ubwo BLINKEN yazaga i Kigali yaje azanywe n'ibintu bine yafashe Air Force One amanuka i Kigali amubwira ati Paul Kagame Amerika iragusaba ibintu bine gufungura process abagena kuvana ingabo zawe muri Congo wita 23 gufungura imfungwa za politike no gufungura urubuga rwa politike ibi byose barabimusabye barangije banongeraho bati Monsieur Paul Kagame we need a peacefully regime change mu kinyarwanda tugira ikimeze Amerika inyuze muri BLINKEN ushinzwe ibanye n'amahanga ati Amerika irifuza ko Paul Kagame wava ku butegetsi nta maraso amenetse nyitu bose baragiye mu kuba Kadafi ba Saddam Hussein ba Mobutu bandi bose bacha style bara bose bafashijwe n'Abanyamerika bagiye babibwirwa ariko muri kwa kumangira kwabo bagategereza ko bya bimenyetso cumi bya farawo igomba kugira ariko Kagame nabageze Mwanyo kazi, idavoso na kubia juru si chane, difito mmaze kuona na wanyeko gosu mbimita BLINKEN mu biganza birambu ya mbira gati twebge nuko tubibona twara kubgiye, warabugiwe, Rwanda warabugiwe, ina irubi warabugiwe, wanze kuvamo, uravamo cyangwa ntuvamo, ariko kizakurikira nuko tuzi uko ugiye kuva ku butegetsi ibyo ntabwo kwabitindaho nubwo mwene video mwabonye bavuga bati tugende Amerika ihagaze kureza ko zabubana na Nairobi Kagame yari yemeye ko anasinyira ko azavana RDF ziwe abatize 23 muri Congo ese yarabikoze no ukwiye ko mu by'ukuri impera n'imperuka z'ubutegetsi bwa Paul Kagame by'ingoma ya Paul Kagame killing machine mu minsi yayo ya nyuma ubona ko rwose agahuka ahuye n'umunyutsi kandi amakuru tukaba dufite nuko ntabwo ari BLINKEN washaka guhura na Kagame DAVOS ahubwo ni Kagame washaka gukubita ipfukamizo hasi akaba yabwiye ibintu ati BLINKEN mu magambo muri mumaze kwiyumvira ahubwo ati Amerika nayo ihagaze urazivanamo ntuzivanamo n'utazivanamo bazaguhondagura kandi bizabimeruka utetse bwawe akaba ari ibintu tugenda tubona mu by'ukuri kandi bikomeye cyane aho noneho nk'uko faci yabwiye Kagame ati this time gutera Congo no kwiyahura ibi twarabivuze kuri radiyo umwe n'andi mazu dukoraho aho twatse tubabwira ko yari za drone CH4 na CH4B izo na madrone icyenda ya Congo Fires yaguze akorera kuri space aho tuvuga ko ziba ziyoborwa na satellite aho umuntu ashobora kuba yibera Kinshasa agahagurutsa drone iri ahantu somewhere ikagenda ikatega yambushe ibyishaka gukora aho mwaba muri i Kigali zihorayo i Kigali bo barabizi nubwo barimo kuyikoresha zikora ubutasi ntabwo Kagame afite capacity yo kuzitegeta cyangwa kuba yazihanura ese byagenze gute aba bita nyongera hariya bari bamenye ko harimo inama ikomeye cyane imihuza abantu bakomeye harimo bananga ba Colonel Nanga uriya ngo baza ikintu cya Kagame yari isi ngo AFC yabyo bitaga Alliance Fleuve du Congo harimo ba makinga harimo abandi badigiteri bavuye i Kigali harimo ba majoro koroneri ndetse na dogiteri bari hari inyongera barimo bapanga urugamba bagiye gukora ngo batanguranwe na Sadeke ariko nk'uko nabwiye nti imbere yaho barasa iminsi nabwiye nti
hari drone nimo gukurikirana ibintu byambutse imipaka, ariko uko bizagenda kose barisha bakagira gute, ariko niba navuze ngo Kagame na RDF yiwe ni kimwe n'aba cyakinyoni bita ngo ni Autriche, iyo kikanze gihita gihisha umutwe, ariko umubyimba wacyo wose usigara inyuma, kandi ngo kiba kizi ngo kihishe. Kagame nawe rero na DF ya 2023 yazi ko abihinduye ngo ya 2023 abihinduye mu AFC. Actually yirengagije nuko drone zikorera kuri satellite muri space ziba zimukurikirana, hari zishinzwe imipaka zireba zigatanga amakuru ku zindi zi road zifite amamisiri n'amabombe n'iki byose. Ariko iyo mwabonye inyongera haguye bamwe mu bayobozi bakomeye ba 2023, bamwe barwariye Nairobi abandi barwariye Kampala. None ariko umunsi w'ejo hashize ku wa kabiri, noneho drone yongeye gukora ishyano, bakaba bari bimuye dikota cyangwa bimuye ubuyobozi n'aho bapangira ibyo byose babyimuriye Kicanga. Drone nayo yari imaze iminsi, CH4B yamaze iminsi bacunga cyane rwose, nko ku mwanya nk'uwo guhumba, nanone bongi kubicamo benshi cyane, aho umuntu bita Castro ya ntasi ikomeye cyane ya Kagame, tuvuga ko Kagame agendesheje umuntu ukomeye cyane ngo uyu mugabo bita Castro atugondurira abagabo n'andre abagabo bose nawe yagiyemo, ariko uyu bita Castro akaba ari umuntu wari intasi ikomeye cyane, intasi ikomeye cyane ya Paul Kagame, kuko yatangiye gukoreshwa mu gihe cya SNDP. Bari bamenye ko harimo bari basuwe, hari abantu bakomeye cyane, kuko amakuru tumenya kubona ni uko habwemo abakoloneli bagera kuri batatu, abamajoro bagera kuri batandatu, ndetse n'abandi benshi cyane, kuko ab'ibyabo n'abaturage bari aho babonye amapikapu, imodoka zitunda inkomere n'imirambo bajya kubihisha kugira ngo bitaza kumenyekana ibyo idegaza zihabaye. Ibi byose ariko amakuru tuba tuyafite icyo biringaniza ni uko tukoresheje n'ubundi za drone n'ubundi ziba ziri muri space yo hero mu metro 2007 ziba zifata niyo zimaze gukubita n'ubundi ziyaguma zireba situation uko bimeze, izo gazagira zose bazirebaga uyo dufite twabonye babibonye basigaye batwerekana n'uburyo bagenda mu mapickup ari apakiye imirambo ari na mbere yaho yuko babarasa mwabonye yuko ari ahantu babatwereka amapickup arimo bakiyongozi anyura ahantu hari inka zirimo kurisha, ariko mu kanya wo guhumbya ukaza kubona pickup bayitwitse n'abafandi birimo bigaragara ko mu by'ukuri nkuko Faco yabivuze yabuze ati Kagame gutera Congo this time ni ukwiyahura, ntacyo yamubikiyeho ariko nk'uko ari igisobagana akaba n'ikigwari kohereza abana ba rubanda ngo bajye kurwana na sikuwe na drone, gufata abana ugafata abajenerali n'abakoloneli n'amajoro n'abakapiteni n'abaretona ukabahereza abana ngo ubahaye Kalashnikov machine gun ndetse na ziriya za RPG ukamwongeraho wenda na za SMG sinzi uko revive z'umura zose abahereza ngo bajye kurwana na Skoy ya panshe z'Abanyamerika, bajye kurwana na ziriya drone CH4 zikorera muri space y'urwana satellite kuri GPS aho bazimo kugenda barobaruba babantu bakomakomeye, abantu muri DF bashize abakoloneli bamwe baragenda, amajoro bakapiteni bareta namo baragenda, kubera ko izi CH4 zirimo zirakora ubu intambara ikomeye cyane. Okay, mwanumvishije ko n'ubundi ejo hashize mwabonye ko igisirikare cya Congo ndetse n'uyoboye ingabo za Sudeke basohoye itangazo ko batangije ku mugaragaro ibitero byo kurwanya RDF 2023, bishatse kuvuga ko bagiye gushyira ku iherezo RDF Kagame n'abambari we na ba bantu ba RDF y'amacano tutavuze tuzatuya promotinga, ariko icyo batazi ni kigiye kubakubita. Evariste ubundi wagize gutya abwira Kagame ati nukomeza gukina iyo mikino yawe uzikurura karambaraye kandi ntuzamenya ikigwiriye. Nibyo bitangiye kubaho, turebye uburyo habaye frappe Kagame yoheje abantu makuru inama yo gupanga urugamba rukomeye, abaofisiye beza akunda cyane bari inyongera hariya bagakubitwa ari akagenda mwaka barwariye Nairobi, abandi barwariye i Kigali ndetse na hariya i Kampala.
kongwe kawanje no mundi fadi se yonje gukubita hari ya kicanga nanone dikotore bayimure rundo gahonda guramo akabumo iriya nasi ya Kagame yizeraga cyane yitwa Castro bimo berekana ko mu byukuri zira drone wari cyenda zizaranyuza ikitwa abasirikare bakomeye beza ba Paul Kagame bigaragara ko intambwe zo kurangira Paul Kagame nta zikaba zifite abasiganye bari kubogana nyine bya bakabarebe bashobora kurwana bari abasaza barimo hariya gusabirwa birira umureti bohereza abana ba rubanda ngo bajye kurya impungu ubundi barwanire ibyo bagamo ashoboye kugera muri rubaya ubundi acukure yibonere za miliyari ziwe abana be bambare bya za miliyari yigure amazu ya za miliyari ibifobagane n'udufobagane turavugaho tumupfira mu tuzamurimo ariko mu by'ukuri bigaragara ko iherezo ry'ubutegetsi bwa Paul Kagame ririmo rirekeza ku iherezo kandi nk'uko musanzwe mumuzi tuzisuraho bizamugora cyane ni ikibazo rero gikomeye cyane muri kugenda tureba kandi tubona ko gikomeye cyane iki cyumweru n'ibikurikiraho imbere y'irahira rya Felix na nyuma yaho bizakurikiraho ariko kigaragara cyo ni uko randeva mu rugwiro kuko ziriya drone zakubise muri edikote ya RDF inyongera hariya rucuro n'iyongeye zongeye gukubita hariya muri kicanga ni nako zizakubita mu rugwiro kandi ibyo Kagame Paul arabizi ubwo muri breakfast prayer arimo avuga ngo hari ibihugu bikomeye mubwira ngo akore bakore ngo bashaka kumushyiramo byashaka kumva ariko ashatse azabyumva nk'uko mwayibonye DAVOS BLINKEN mu kabiri yongeye gusubira amatsi Amerika nayo ihagaze bimwe basinye i Rwanda ari Nairobi ugomba kubyubahiriza kandi on top ibyo byose baramusaba kuva ku butegetsi azabyemera no azemera we farawo abanze kwangirika byinshi yicishe benshi nkuko yabivuze muri breakfast prayer ku cyumweru aho yavuze ati banyarwanda mugomba kumenya ko rwose merewe nabi ba bagabo bakomeye barimo baransaba ibintu bashobora gukora nabwo ngo bajye ikuzimu go to hell ati mumfashe rwose turwanye iki kintu ariko wabyemera wabyanga icyo tuzi ni uko Paul Kagame na Trick bafatanyije mafia bafatanyije igihe cyabo kimukirageza ku iherezo ibi ni ibibazo bikomeye cyatumye tureba rero ko mu by'ukuri ya ntambara abantu bamwe bagira kigali mu warogeza utuntu duto bakagira gute ariko ntibavuge abakoloneli n'abamajoro barimo kugenda bagwa muri ziriya bombardement za drone kandi nta ntambara iratangira byo mugiye gutangira kuyibona karuba barendo bakubise RDF 23 bakarimo bazamuka berekeza ahantu bita imisaki ibi byose mu gihe gito muraza kubibona bagiye gukubita RDF 23 ku buryo mutazigira mwongera kubona ko umuntu bise Mufezi ya Dogere azi gupanga banyarwanda abanyarwandakazi Paul Kagame yapanze intambara azi ko agiye kurwana niho injangwe agize ibyago hazi ingwe icyo nshatse kuvuga Kagame yapanze intambara azi ko azanga n'abafite Kalashnikov mashini gun mitrayeze za BTB za kiruzira mbunda agiye kubona abona haje ingwe ingwe ni drone CH4B ni za skoi ni za punch Kagame intambara yiteguye ahereye ku byo kubikoresha afite ariko mu bita faci agiye kuzara ingwe ariho navanya kano kavuga ngo Kagame nk'uko yabwiye ngo twariteguye kera byo kwitegura kenesamubaje kwitegura babwira ni Kalashnikov mashini gun RPG ndetse na ziriya za mbunda bakoresha arizo tugereranya n'ihuku cyangwa ipusi ariko agiye guhura na faca asanga faca yaje ari ingwe ingwe turimo kuvuga ni ukuvuga azanye za drone CH4B za drone ziriya za skoyi ibibunda bikomeye bwo hejuru amashari bwo hejuru mugiye gutangira kubona RDF zaho ngayirukana cyane kandi icyo namenyesha ni uko Paul Kagame mu rugwiro azivanamo nta mumugezi wo kubera ko ibyabaye inyongera bikaba n'ikicanga nibyo bizaba no mu rugwiro Paul Kagame abizi ko turusha kuko imizigo nayo yabwiye yarangije gushyika kandi itangiye kugenda imutwarira bamwe mu bantu yizeraga cyane ngo bizeraga nibo barimo kugenda babigwamo bayo nayo bakazi rero nkaba ni kwavuga ngo turi mu bihe rwose bikomeye cyane byo gukubita agatsiko no gutsinzura agatsiko birimo biragendamo murabibona ibi byose ntagiye bifite mu minsi mikeya cyane bizaba ari amateka ariko twongeye tuvuge ngo abana babagamo barazirikira
wewe ntore kazi before bagan before we can kazi no mwaje mwacyafite doubt mwacyafite doubt wiringiye umwe mu nzu abiringiye Kagame wiringiye umwe mu nzu byakeka gutamaza ntacyo yibitseho fata imizigo afite atangiye kuyibatera abanyamari be batuze rero nk'uko bisanzwe mu bizi niba ihiye abanyarwanda bikomeye mo kunyuramo abana babanda mo barapfa ngo barwanire Kagame azagiye mu baya ubu ntabwo kimwe byo kugira mu baya imwe ni survival kugira ngo imwe kudutirize nabi irimo kwanga BLINKEN and DAVOS yongeye amubwira ati you have to go we told you Kagame ibyo wasinyiye i Rwanda ni Nairobi ntabwo duhagaze kandi on top of that you have to go ibyo turimo kumva neza ko twe tubizi muri politiki na diplomasi tuba turimo ubu Kagame yavuze ngo opposition ntacyo imaze uyu munsi arabizi neza ko ibi byose ari ingaruka ari umusaruro wa diplomasi twagiye dukora umwe ku umwe baba abanyamashyaka sosiyete sivile n'abanyamadini ngenda nshimira umwe kuri umwe ko aho tugeze aha ngaha utabona ni imbaraga zanjye zawe zuriya nuriya zigenda zitanga uyu musaruro kugeza ubwo umunyagitugu batangiye gutitira no guhambuka ariko ibi byose ntavuga agatinze kazaboneka n'amenyo ruguru kandi nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufite imirwanzo ibi muzayobora kandi muzayobora na shana masu yawe twongere tubashimiye inshuti za radiyo z'akadasohoka za radiyo umwe mujye mwibuka gukora subscribe ndetse like and share kandi mujye musiga n'amakomante kuko tuvana ibitekerezo gutuma tugenda turushaho ugira ibyo tuhindura mu biganiro tubategurira ariko cyane cyane ko twebwe turi muri revolution turi mu rugamba rukomeye cyane rwo kwigiza yo kariya gatsiko kwigiza kariya kajya he kari ibyarwanda n'ibitaribwa karya ibiribwa n'ibitaribwa ariko tuba tukavuga ngo kawe ntore kazi mwishwa n'ubusa Kagame Paul must go kandi nyuma ya Kagame hari ubundi buzima ago abiringiye Kagame kuko baguma gutangira kwiga kuko badafite Kagame ibi bintu birumvikana cyane hari indi nkuru itambuka ngo wa mugabo wigeze kwigamba ngo yujuje miliyari Edouard Bamporiki akongera kumvikana arimo atanga nyina ngo afite inyigisho za jenoside ngo yamubwiye ngo uko amuza muri kozamanuka ntacyo nyina yamubeshyeho batangiye gusenya ya hoteli yiwe yaratanaga ngo afite miliyari arafunze magerage ariko batangiye gusenya ibyiwe nkuko FPR ihemba nyina yamubwiye ati mwana wanjye ko bakuzamura niko bazakumanura ntacyo yibeshyeho iyo ni kote cyangwa insigamigani tuzaha nyina wa Edouard Bamporiki wavuze ati mwana wanjye uwo kwinkotanya zikuzamura ni nako zizakumanura garukiye biraba banyarwanda no kazi nk'uko bisanzwe rero mukomeze mukomeye ku rugamba kandi mumenye ko turi mu bihe bya nyuma byo kwirukana agatsiko birimo biragaragara cyane birigaragaza kandi mukomere ku rugamba kandi mumenye yuko nyuma y'ibi byose hazabaho urubanza abo bose bari inyuma Paul Kagame na polisi ziwe za ziri ziri diabolique me makiyevolike n'ibiki byose tubabwire ngo abishinze Kagame bazakorwa n'isoni bazakorwa n'ikimwaro kandi twongere tubabwire ngo umanda Francois kuri radiyo Ubumwe turabakunda cyane nk'uko bisanzwe twari kumwe na utaha turabakunda.